Tubahaye ikaze kandi turabakiye mwese abakunzi b'ijambo ry'Imana aho mwerere hose. Muri iki cyumweru itsinda rya Malawi ryabateguriye ivugabutumwa rizamara icyumweru rizatangira itariki ya 9 z'ukwezi kwa 3 muri uyu mwaka turimo kugeza itariki 17 z'ukwezi kwa 3 muri uyu mwaka w'2023. Aho tuzaba turi kumwe n'umuvugabutumwa Hakonimana Emmanuel ku nsanganyamatsiko ivuga ngo Uwiteka araduhamagarira kongera kuvugurura ubuhamya bwo gukiranuka bwatanzwe mu myaka yashize. Ararikira ivugurura ry'imibereho y'iby'umwuka. Imbaraga z'iby'umwuka z'ubwoko bwe zamaze igihe kirekire zihondobereye. Ariko hagomba kubaho izuka ridukura muri urwo rupfu rugaragara. Tugomba gutunganya inzira z'umwami w'abami binyuze mu masengesho no kwatura ibyaha. Ayo magambo akaboneka mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi imperuka ku kagingo ka 330. Iteraniro akazatangira guhera saa 10 za mu gitondo kugeza saa 12 za mu gitondo, ndetse no guhera saa 12 z'umugoroba kugeza saa 1 z'umugoroba. Kandi akazaza anyura kuri YouTube ndetse na Zoom ya Loudi Cry. Mwese murararitswe. Amahoro y'Imana abane namwe mwese abakunzi b'ijambo ry'Imana. Haleluya.